Ahantu kwakomeyera nzarangiza. Yeah. Usingiza n'umubyizi witahira. Harya naje nuko imyumbati tu aho umuntu aba yahingiye, harya ngo nzapfa bayishyire hejuru. Ndi kubona ntarangije ra, ndi kumva n'inzara inyifatiye. Washaka nongereho mama, haba hakwiriye hejuru. Ewe we, ndibutse nshaka kiranyishe macupa yanzaniye akagwa nimugoroba, washaka yaja kukanywa, ariko si biriya byana buriya ndasanga bitakamaze. Hariya mfiteho ibyana bizanyica tu. Mpasige guca, nzakomerezaho n'ingaruka. Noneho uyu munsi ndabuhereza he Nyagasani? Ko ndi kumva ibintu biri kwanga si ubu si ihema riyora? Ejo ko namuhaye akagwa nkabona ngiye ko ndi kubona kasize. Gusa yakamaze ndi kubona agasomye. Kakakimereye nabi nabi cane. Mana yanjye. Gusa uyu munsi ndabimeze nka Nyagasani. None kumva biri kwanga. Ubu sinabikura. Dore. Cyore! Iki ni igigi gihagaze hano ra. Iyi ntumagana ivuye hehe? Mu nzira. Cyore. Iyi gihagaze hano ra. Wanasinze? Wasaze. Inde? Wewe. Weho nande? Wajyana cyo cara wajyana cyo cara byawe. Pa. Ntabwo ndiswe. Koko ntabwo uri papa. Nyagasani, cyo mundebere. Ushaka iki? Bamuja nigendere. Uje he? Va mu nzira. Va mu nzira. Uvuye kunywera hehe? Va mu nzira. Ko wagira biri kunuka. Ibiki? Ibyo byenda wajyana agiye ko kubimesa. Wasanga uvuye kwa Bihemu. Kwa Bihemu wa mugani niyo mvuye. Iyo nzoga ndi iguhaye. Papa, nje nasinze. Reka kunsakuriza, nanasinze. Kasini hariya gicucu. Ndi muzima. Uri muzima siko umeze gutyo. Ndi muzima dawe. None ko byatangiye. Izo nzoga ndaziguhaye wa gicucu. Na ba ndi igicucu. Ndi igicucu nyine. Mu nzira. Nanasinze. Hari akantu wa muntu numye tuboro ndi kumuzanira mu nzu. Uduki? Cangana nagari mu rugo. Umva, utaye kwicana nawe gicucu, urumva? Ntanga nawe. Ko kiri kureba. Ndakunera. Ushaka iki? Umva, bayo hano tuvugane. Icara hano hasi vuba. Icara kabone. Uzaza kuziva. Uzaza kuzivanye he? Uzaza kuzivanye he ho gicucu? Byatangiye. Ba. Ni ibiki? Ba. Ye. Ni wewe. Ntabwo urabona kubona rindi. Nta kibazo. Izo nzoga ndiziguhaye, mbwira ugira umuntu uguhaye izo nzoga. Nta kibazo. Pa umunya nkigende njye kwiryamira. Ah. Kari pa. Ninde guhaye izo nzoga? Mumbwire, mumbwire ninde guhaye izo nzoga. Kuwasa nasinze pe, kuko wongera gutya. Reba ukuntu amasiga yabaye, reba kandi acha kwana we. Umva, guma aha ngaha tuvugane. Ngira umuntu wahaye izo nzoga uvuye kwa Bihemu. Cyoro we kwa Bihe cyoro. None uvuye hehe? Oya, mbwira. Ntabwo wandeze amavi, urumva ukire kureba. Akore mu mwobo. Ahantu uvuye. Mvuye kwa Bihemu. Izo nzoga ninde ziguhaye? Saza abana be biteretse akadomoro, baravuga ngo ni Barahamu. Yesu Kirisitu! Ziriya nzoga ni kubanditse kuba kumana wasareri namuhaye. Pa bamujyana igiye kuryamira. Ko tambuka wowe, wanga aho, genda, tambuka, tambuka ko mana yanje. Numbaganira sa nije nawe uwo munsi turabonana ko kiri kure. Umva, nije nawe ibyasha mana yanjye, ibi byanjye. Biriya byana agasanga bitayimaze, bahu banteze mu mishingirizo. Ese bya byana wadamanya nshaka hasi ntibishaka cyica arara nshaka se ariko icaka kimeze nabi tu. None kamba nyiramitse hamaze naje kureba ba baje ko nde rusangamo. Inzoga yacu yagiye hehe? Niko Tanasi, inzoga yacu yagiye hehe? Nari gakondo wayinyweye. Yayinyweye wowe uri he? Ko ndi kureba wagira ngo cyasinze. Nayo nyine. Wasanga muteye isange, none se cyagiye hehe? Aryamye hariya muri kamirwani yagaritse umudidi, wajyana ingona iri kota akazuba. Genda ukibwira kiza hano, genda ukibwira kiza hano. Umva, kirambara ugu munsi turahangana. Inzoga yacu, macupa yakazaniye nimugoroba, ndi kuvuga ngo ndakanywesha ibiryo nsigaza ko kunywa mvuye guhinga. Umva, inzoga yanjye apaka ayigura. Umva, ntabwo twarubanamo tu, ntabwo twarubanamo. Kaza nkwere cyumva ukuntu ikora. Umva, arambona njye ntabwo ayigegeye njye inzoga yanjye. Umva, atayiguze, atayiguze. Umva, njyewe ntabwo turakibanamo. Ariko ibi byana koko nzabigirana ko bigiye kuzayica, bigiye kuzayikorera. Niko wacana we, icarwa, icarwa, ubwira inzoga yanjye aho yagiye, bwira yagiye he. Ubwo cyanjye kisinzirishijwe, nta n'isoni. Mve guhinga ndi kumwe ngiye kugahumekeraho, nta n'isoni. Mbwira aho yagiye, mbwira. Ukuntu byagenze, yamenetse. Yamenetse ijya he ko ntayirirwa humura hano mu nzu? Twari tugiye koza akadomoro, biramenetse. Mwari mugiye gukoza sikari gasa nabi, ariko namwe buriya nje nabakubita. Tanasi. Njye buriya umva. Tanasi yayipfunduye, nuko yayigeza ku mategura, nuko tuja. Njye mutera nkange nawe mwasindishijwe n'iki? Reba ibyishe ukuntu byakirangiye, wagira cyangwa. Yayisagiye nawe mwana wo kwa Macu. Ubwo nawe wari uhari? Uyo nje nawe None namwanya. ibyo byishe byatukujwe n'iki? Kiri kubeshya cyo sinacangwa cyo kamwe basi. Ko kiri kuzongerera? Ubwo ni wowe wanyweye nyine. Rumvuye. Njye mumpereze inzoga yanjye, njye mumpereze inzoga yanjye. Njye nyibone. Wowe yamenetse nawe. Ajya yibona we. Mwese Ngo nzime. mukangana. Ariko sha, wowe uranze, buriya nahita nguhagura nubwo nakwibyariye. Yamenetse, nawe hari ikintu uri kwishyuza. Yamenetse asisha hehe? Ujya kunyereka aho yamenetse. Uraza ugenda. Ariko sha, wowe uranze, ceceka. Yatembye ari yiterekaga nuko arimo umuyobe ibyo gutira agatoroshi kwa macupa, ukongeza ureka itamenetse. Kwa macupa si kubera iki? Njya mu mpera inzoga yanjye, njya nta mikino, njya mu mpera inzoga yanjye. Yaje kumbwira ngo inzoga iramenetse, ashobora no kuba yayinyweye akahasoba ngo gira bavuge. Njye ntabwo nemera, njya mu kampereza inzoga yanjye. Emera Niko cyangwa babwira. wirorere, niba ari byo ngibyo ndigendeye. Njya mu mpereza inzoga yanjye. Sawa sawa. Mubwire niyo murayirira. Urayibyese. Ariko iki cana ubundi kibaga kizima. Urayibona. Uri kuja he? Icara aha. Aha dudu. Oya, icara aha. Nicara Umbwire. hasi nuko nicara nta ndicara. Mbwira uko biragenda. Umva rero, ubwo inzoga yanjye muyinyweye, noneho ngiye kubarindisha ijoro ebyiri ziri mu safuriya, ndasanga mwayiriye. Njye kanijyanire. Umuntu ari rwose gutegereje naryo. Njye kanijyanire, njye nibyo mbabwira. Umuntu ari gutegereje ryo. Njye ndi kwijyanira. Genda ushyiraho ingufu yangize kugira hatagira umuntu ukora muri iriya mijonjori yawe. Ndafata isuka yanjye. Uzajya urarindisha abantu ibijumba nusanga imbeba zabiriye surabarije babiri ngahagera. Umva rero, dore ngiye gusubira guhinga, ubu ni ubwa kabiri. Cakara. Umva, nsange ibijumba nsizemo, mbisangemo. Urabibyini imbeba se nusanga zabiriye nabwo urabarije babiriye. Mbisangemo, urabijya, urabijya. Cakara, mfite uko nabigenza nusanga imbeba zabiriye. Ariko sinabura aho twategerereje, umusaza yanze kuza, yasize arindishije abantu ibijumba kandi kwa nshaka kwirira. Abana yanjye we nibo banyishe. Ahubwo wewe nturirwa mu birayi ko ndi kubona utangiye gusinzira. Ha, ariko mpereza ingata nkwereke, ndagiye kubimujana mu murima m'ibyanje, genda uzane ingata n'isafuriya munsi nkwereke, ngiye kubimujanira ankurureho ibyanje mpereza. Wabaga yabize mu nzu. Mpereza nkwereke. Agasigireho kare. Oya. Ntabwo yabize mu Kugira baratukana ibirayi nje Katujane. Arampa ibyanje. Katujane. Byaraneraza ibyanje. nzu. Nampereza ibyanje, ntabwo yajya arirwa yandindishije ibijumba. Muzehe, njyewe mpereza ibyanje, akundi kwirirwa urandindisha ibijumba, mpereza ibyanje. Mpereza ibyanje, mpereza Ariko ibyanje. ibi bya n'ubundi bibaga bizima. Muzehe, mpereza ibyanje, mpereza ibyanje. Isafuriya birayikoreye ubu. Mpereza Si ibyanje. babonye muyinyujije mu Mpereza muhanda. ibyanje, bande si Isafuriya isa guca ubu uburamwe. nakoraga. Mpereza, mpereza Ariko ubundi ibyanje. mwe muratekereza. Mpereza ibyanje, mpereza ibyanje. Ubwo nta n'isoni. Nyampereza, nta bindi uri kumbwira, mpereza ibyanje. Guhereza si bike byavaho nubwo bizanye. Mpereza ibyanje, njyewe mpereza ibyanje. Biguhaye iki genda. Urampereza none se uri kugira ngo njyewe uzajya uri guhandindishije ibijumba, ndishonje, mpereza ibyanje, mpereza ibyanje. Si none nubwo. Uramumereza ibyanje. Enda. Urakuri kwimpa ibijonje ari kubera iki? Enda. Ndashikiriye imafuso. Ariko kubera iki? Ndashikiriye. Ndakubwiye ngo ntabwo wayireza, ntabwo wayireza.